no ku matora reka tubivugeho wenda tunabivireho rimwe duhere aho twahereye dutora reka dore kuri trésor n'ubundi wari urimo urabivugaho aho watoreye wowe byari bimeze gute wabonaga mudu yari hari yari imeze gute bo njyewe nabanje kujya nabanje kureba site y'itora yari iri nibanze muri Gasabo niho narindi nabanza kureba hariya mu Gakinjiro sinzi niba namenya neza utugari n'ibice byose ariko nabonaga amazina menshi nyine ku miryango amazina y'imidugudu kuko mu tugari two akagari kari Musezero ariko imidugudu yo ntago nahita nyibuka yose urumva ariko abantu bazi ishuri ryitwa Papec niho urenze mu Gakiriro uzamuka usangujya kuri Gaposho yego aho ngaho hari hari site nabonye abantu bari bitabiriye ku bwinshi rwose harimo yahe masaha hari mu masaha nka saa yine n'igice gutyo saa tanu hanyuma nyuma yaho ndahava njya noneho ku kagari kitwa na kagari ka Ruhango n'ubundi ni muri Gisozi yego aho ni naho nanatoreye aho nanatoreye urumva njyewe kubera muri ya kategori yanjye nyine urumva yego aho nari kugera hose nashoboraga gutora ibabidewe nabonye n'abandi ariko byagenze ni change yabayeho last minute abantu bose batabashije kwihindura nabonye komisiyo yagezeho ibemerera ko ahantu hose hamwigiye uretse ko ntabwo ari no kudohora n'ubundi itegeko rirabibemerera itegeko ni amabwiriza gusa aba yahinduka ni amabwiriza ashobora guhinduka ariko nta tegeko riba ripfuye kubera yuko babonaga yuko abantu bashaka gutora ari benshi kandi ko n'amasirikirasiyo ashobora kugorana n'imirimo igomba gukomeza kuri bamwe na bamwe bashaka kuyijyamo kugongana rero ibyo bintu byashobora kugongana na time abantu bideplasamo ngo bagiye kujya ku masite yabo n'ibyo byose niba umuntu afite willing afite ubushake bwo gutora uretse ko kuri site nyine reality yari uko bagomba kukubaza niba uri kuje gutorera cyangwa bakakubona aho ugomba gutorera yego ku mugereka rero hari abantu benshi kuri izo site zombi hari abantu benshi ariko njyewe sinagiye aho ngaho gutonda umurongo w'umugereka wahise uratisha imbaraga ntabwo ari imbaraga meze ko ari ya privilege nyine tukenerwa n'umwuga ntabwo ari imbaraga bahise bavuga bati isibo ni mwinjire mu banze urabona ntabwo nje gutorera isibo nje kwitorera nje gutora nka Chanel nje gutora nkanjye ndatora mudu yari hari rero nabonye abajene benshi sirtu abiganjemo nyine ya myaka y'aba first time voters basamu yego basamu nibo bari bahiganje cyane birashoboka ko abakuru bari babanje abakuru baba bazindutse ayo masaha batangiye kuba yabaje yego kuko nkaho nabanje mu Gakinjiro ho hari higanje nahabonaga average y'imyaka y'abantu bakuru urumva noneho aho handi ko nahagiye nka saa sita saa saba n'iminota hafi saa munani ubu byasatiraga saa cyenda isaha ubundi yari iteganyijwe yo gukurotira niho abajene baba baje niko babaye urumva abajene rero bari benshi koko bari benshi kuri site y'itora ariko ubu batava abantu bavuye he bigaragara ko nakare bari bahari ariko bagatekereza yuko ubwo barangiye babona abantu baracyaza ndababwira ni ukuvuga ngo nyine tubararara batoye kuko ntabwo mwavuga ngo ni saa cyenda umurafunga uyu muntu wese na mbere y'uko bongeraho amasaha ubundi umuntu wese wageze kuri site y'itora mbere ya saa cyenda niyo baba ari igihumbi hari sale imwe gusa bagomba gutora niyo byageza saa sita z'ijoro cyangwa zikarenga bagomba batatashya gihari kandi niyo imaje rero nakubwira njyewe ku bwanjye numvise binshimishije kubera ko hari igihe kinini washaka kubaza abajene benshi bakakubwira bati gutora iby'abantu bakuru si iby'abantu bakuru n'ubundi ntabwo nzi bya politike sinanabyitayeho n'ubundi uzatorwa turamuzi nuko bagenda banavuga sam nk'umujene watoye bwa mbere wowe aho watoreye byari bimeze gute ariko nanone nyuma yo gutora ku nshuro ya mbere
bisobanuye iki kuri wowe nk'umujene hanyuma uri yumva gute n'ibintu wari ukeneye koko wari uri excited kubikora yeah I was very excited ngumva kamaze nk'ishusho wenda y'ahantu natwari ikintu byari bimeze hari higanje abajene bagenzi banje ba first time voters nibo bari bariyo navuga benshi buri yo nikwere nange nariyo masaha nagiriye nka saa 5 saa 4 gutyo nibwo naringezeyo nange nibo wabonaga biganje hari abantu benshi uretse ko nabonye hari abagiraga kwa kundi umuntu aza akavuga ati ingwe turaturanya akamuzana akamutambutsa ibyo ngibyo abaturage bakenda kwirenza abandi kaza gutetereza abaturanye agahita mucisha imbere y'abandi akamujyana akamwinjiza kubera ko yihuta kandi harimo n'abandi wenda bihutaga kandi twe tubazo navuga twari twahabaye ariko ni babundi byagenze neza cyane rero uko niyumva yabana ni neza nari excited natoye neza uko abona giyenzi neza ko bitewe n'ibyo nabonye ibyo byatumye ntora neza yego nge rero nge nahereye mu karere ka Nyanza mu majyepfo niho nahereye mu masaha ya mu gitondo hari hari ubwitabire buteye ubwoba to the extent samo yabyari bigoye kubona moto mu muhanda cyangwa indi muhendo de plasma y'umuntu umwe umwe nta bantu bari bahari bose bari bari ku biro by'itora ntabwo nari mfite gahunda yo kuhanyura ngo ndebe uko bimeze kuko umva nashakaga gutaha ku munsi w'ejo niho narindi nashakaga gutaha ngo nze ntore Kigali ariko umuntu ajya no mu kazi bisanzwe ngira amatsiko mbonye ikintu nkora ndavuga ati ariko nyuza kuri site y'itora mbanze ndebe uko bimeze ariko no kubona aho kandagira je te jure aho nanyuze byari hatari hanyuma I Kigali aho natoreye nahageze mu masaha ya saa 5 hari abantu benshi cyane ariko benshi muri hari mu ishuri rya primaire ariko bari benshi muri compound yose ariko ku mirongo abantu bari batangiye kugabanuka bisobanuye ko hari abajene batashakaga no gutaha mwavuga ngo umuntu amaze gutora asabwa kuva kuri site y'itora yashaka kugaruka akagaruka nka saa 9 nyine amatora arangiye kugira ngo arebe ko amajwi abarurwa kuko abaturage nabyo bari bemerewe kubikurikirana bakabireba uko amajwi abarurwa yemwe n'abanyamakuru no kubitangaza nabyo bari babyemerewe ariko nagiye nashakaga kujya gutorera I Musanze nabonaga babaye icyayi n'amandazi turategura ntabwo ari mu murenge wacu neza ko ni mu murenge wa Cyuve ariko turaturanye ariya mandazi hari yewe njye nahageze nabahamagaye ndabona nimwandikiyeho njye nageze Kimisagara ndababaza ati Musanze ko nabonye nakiriwe n'umuntu ahita amenya namaze ati urumva nahise nisanzura namaze asi Musanze ko nabonye abantu barimo barabaha n'agacyayi n'amandazi twebwe nta kintu naze ati basi nta nibira cyangwa iki I Kigali yo akora akantu ariko na aho ngaho nange bambwiye ngo tubomba twari duhari nuko hari umuntu yahageze atinze na kuko ni Musanze babonye amandazi barabazindutse nabonye hari na n'amajwi n'amazi bagombe kuba abazindutse babahayeho kugira ngo batanishwa n'inyota ariko reka turebeho gatoya ibyo bintu ko bije y'amatora barayitubwiye ibyo bintu ntibyari biteganyijwemo bije y'amatora barayitubwiye ariko ntago bayigiye muri detail ngo bavuge ngo amafaranga azakoreshwa impamvu ndi kubivuga and exactly nkibyo uvuze ndavuze iyo initiative yo kugira udushya uzana kuri site y'itora kuri ku biro by'itora ni yande sinzi biragoye biragoye ko umuntu yabimenya abaye yari yaneke haba harimo ikibazo kubera yuko hose byakabaye byakoze byakabaye ari uniform urumva kuko ubundi ntabwo byumvikana ko abantu bajya gutora bamwe bakavayo baseka banahaze abandi bifuza kuba batoreye aho urumva ntabwo babisobanutse urumva nari ndimo ntanga ishusho yaho natoreye uko byagenze ariko ntabwo ari aho gusa narebye no kuri social media platforms hari amabwiriza yagengaga gutora urebye rwose abajene bamwe na bamwe atari bose birengagije pe ibintu byo gufotora ubundi tora baribanga ibyo watoye nta muntu ugomba kubimenya ugasanga umujene wana ya foto y'igikumwe kiriho gutyo
agahita posting ati ngiye gutora birarangiye. Bon, si benshi ariko hari ababikoze. Abo babishe ntuza gufotora uvuye mu cyumba cy'itora. Ibyo biremewe. Ariko gufotoramo imbere bahita nyine werekana ibyo watoye. Bari mu bwihugiko. Mu bwitsimbo wabyemewe. Ntabwo byemewe ariko hari abajeune babikoze. Ariko ntekereza ko ari excitement iba yabiteye nubundi nyine abari babandi baba first voters ego ntekereza ko ari excitement iba yabiteye ariko kimwe cyo abajeune bitabiriye amatora ku rugero rushimishije kandi ukabona yuko ntabwo ari kubikora hari abantu yavuga ati mu Rwanda ibintu byose nubwo mamona babyitabiriye kuri ayo bana buri ababashyize ahantu hari umupatriote abashyizemo umugozi bagakurura kabisa nanyuze ahantu hari umupatriote arambwa ngo nyereke igikumwe cyawe abona hariho akantuza arabwa ati injira baguhe byeri ndavuga ntoya mfite izindi gahunda ngo noneho ngo nyine ngo ni uri hombe ati gye abantu bose barambitseho ati ndi kubatamo ariko ubona uko yatangiye guserebura insinzi kare urumva abajeune bagaragaje yuko bafite ishyaka ryo kwihitiramo abayobozi babo wanabivuzeho bitandukanye no mu myaka yabanje wumvaga ibyo ngibyo sinzi niba ubyibuka mu minsi itari n'iya kera cyane hakibaho mu gihe cyo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi hakibaho ibiganiro buri après-midi nabwo wasangaga hari abajeune babigenza gake ariko ubu ngubu urebye ukuntu abajeune ibyo bintu barimo barabyitabira kuri ba bantu babazaga muzehe ejo bundi ati ubona ufite icyizere cy'uko igihe uzaba udahari u Rwanda ruzaba rumeze gute ubona ko u Rwanda rufite abajeune bari excited kandi bakanuye kuri gahunda z'igihugu zininvolvingamo politics urumva rero ko icyo ariko tutakwemeranyaho ni uko after muzehe hazabaho urujijo uko byamera kose urujijo ntabwo rwabura kuko nawe kuri we rwari ruhari na mbere ye urabyuka ko nawe yabivuze ati ngiye baransa Justinze ndabyanga dushyiraho undi hazabaho urujijo urwo rujijo rwo ntirwabura ariko nanone ikintu ngiyewe nemera abantu bashobora no kuzatungurwa nk'uko nawe yabivuze ejo bundi muri ya press conference yakoze atashobora no kuza umuntu ugasanga bikoze neza kurusha n'ibyo nigeze nkora cyangwa uko mbikora byose birashoboka nta kintu kidashoboka kuko buriya mindset hari guidelines abantu benshi baba bahuriyeho ku buryo nyine iyo umuntu afite team nini imo backinga ushobora kugenda neza cyane kabisa. Yego, iby'amatora turabivaho mu kanya gatoya uze kukomeza tugenzurire. Humura ndabarebera ahubwo mbere yuko tubivaho hari umubyeyi nabonye wafashwe n'ibisagiye gutora kugira ngo abantu bumve ukuntu nyine abantu bari bafite ishyaka ryo gutora bagiye kubyara kuri Centre de Sante kubyara biratinda hafi ya Centre de Sante hari site y'itora abwira ati mureke nigire gutora dore kubyara byanze byatinze aragenda ageze mu cyumba cy'itora agiye gutora noneho byabise biraza ariko mwe bintu bimwe ngubu bundi nka neke akaba yaratekereje kubona nka bari abari mu ntuzi ariko bifuza mu gutora ariko ku bitaro hari ama site y'itora hari ibitaro byinshi byari bifite byari byabaye site y'itora ku buryo abarwayi babasha gutora ubwo nyine ba Centre de Sante batabashije ako hari ibintu nabonye nuko sinzi ukuntu byanciyeho kubivuga muri campaigns wabonye umugore nuwa hehe wabyaye avuye muri campaigns ni muhanga ni hehe ni muhanga sinibuka neza muhanga wabonye akana gatoya muzehe yari arimo arasuhuza mama waka gateruye sinzi niba ari njyewe ariko hari ibintu biba umuntu akoresheje illogical yaba akoresheje terme iremereye cyane biraterwa na context ushaka kubishyira. Bon, urabizi neza yuko urakuriwe ku kigero ugiye kubyara ugiye ahantu muri wenda mu byabanje nk'iroba warayibonye ko hanapfuye abantu kubera imibyigano kandi ari abantu nyine batari expose kuri risque nk'umugore utwite ndigeze ku mezi icyenda hari ukuntu nibyo ko kuba wumva ibyo bintu bishaka ariko hari aho wakabaye wifrena for your sake kujya ahantu hari abantu bangana kuriya bishobora guhinduka danku hakaza akavuyo ushobora kugira isereri ukagwa ntumenye uko bigenda kimwe na biriya by'abana. I don't think yuko abana bakabaye baba exposed kuri politics kuriya umwana mutoya ahantu nka hariya rimwe na rimwe umwana we ntabwo wamugangura mu expose kuri politique ko ntabwo
ntabwo imitekerereze ye iba yakumvise ibyo ari byo uretse kureba kuri televiziyo akavuga ati uriya ni umukagame wacu akavuga ati niba bagiye kureba wa mukagame bamuhutumiza kuri screen yego urumva biriya ni fanatisme isanzwe ntabwo ari politiki niyo wamujyana muri site y'itora ukavuga ati ntoye perezida umwana ntabwo abazi ibyo ari byo ntabwo nyine haba hari akavuyo kenshi ku buryo nyine ibintu bishyira ubuzima mu kangaratete twari turi ni muri Karongi bari bombo bararangisha abana babuze baburanye n'ababyeyi babo kavuga ati umubyeyi wari ufite umwana witwa gutya na gutya amusanga ahangaha nihari urumva niba byonyine n'abantu bashobora kuburana gutya wibuka neza yuko niba ari inshingano mboneragihugu kujya umuntu wabyiyumvisemo birashoboka ko yaba afite umwana udafite imyaka yo kwisigarana mu rugo kuko ubundi mu mategeko hari imyaka udakwiye gusiga umwana mu rugo ngo yisigarane wenyine urabizi ko hari igihe ashobora gukora impanuka ashobora guhura n'ibibazo ari wenyine nta butabazi ashobora kwiyumva rero ntabwo njye nahita njajinga abantu bajyanye abana kuri site y'igikorwa yaba icy'amatora yaba icyo kwamamaza yaba iki hari igihe aba adafite undi amusigira wagumanye nawe se imigabo n'imigambi n'abandi bayumvise se baza bakayikubwira oya n'uri excited nk'uko oya ntabwo ariko njyewe mbyumva ntabwo ariko mbyumva wibuke neza yuko njyewe I'm totally against abantu wenda bavuga ngo abantu bahatirwa wenda bahatirwaga kujya kuri site yego ziyamamaza n'ibice byose ariko nkemeranya n'abantu bashobora kuvuga yuko hari abantu bagendera mu kigare bashobora kubera ko n'icyo kintu kivugwa ko inzego zibashyiraho igitutu hakaba hari abantu badashaka gushyirwaho igitutu hari n'ushobora kuba yagiye kwifatira agapira gusa uya ashobora no kuvuga ati kugira ngo ndindire ko banshyiraho igitutu ariko reka nijyane niba bari buze kuba integeka reka nijyane akijyana ariko abanyarwanda bari macuwamani aravuga ati ngewe nabonye ibintu bakoreye igihugu cyacu nicyo kibuze gutuma njye hariya ntabwo kuvuga ngo wenda muntu kuko hari n'abaturage ba Nyamasheke n'ibyo ngibyo ntabwo babona njyewe icyo ntakunze ni ukuvuga ngo hari amabisi yatwaraga abantu ahantu hamwe na hamwe yari ateganyijwe abandi bakaba bari buhonde igitsi urumva ariko mu gihe bo babishaka bisi wenda zikaba zabaye nkeya ariko sitiri bakaba bati turashaka kugenda ibyo nabyo ntibigiye bigira ariko kugira nyine bareke bose watwara bakeya bishoboka watwara bakeya hari ababa bakeneye kuhagera mbere ngo bashyireho morale hari ababa bafite intege nkeya zo mubiri ariko bashaka kuhajya bangana icyaba ikibazo ni mu gihe haba harateganyijwe bisi zishobora kuba byimba bose kuko zirahari ntabwo yajyaga kwiyamamaza ahantu habiri icyarimwe keretse wenda avuye wenda nka hehe akajya nka Ngororero mu munsi umwe byarashobotse hari ahantu nk'ahakanga Ngororero Muhanga Kayonza Nyagatare ariko bisi ziri mu gihugu babipanze byakunda n'ubundi buzima bw'igihugu bwagombaga gukomeza urumva byakunda urumva so mu gihe haba hariho ibintu byateganyijwe ntibibe uko byateganyijwe kugira ngo abantu bamwe na bamwe bagire icyo basagura ku gafuka kabo baba bashobora guteganya nka bisi ijana urugero bagashyiramo nka 70 izindi amafaranga y'izindi 30 zisigaye ariko hariho n'abaturage bagendaga byanyu n'umuryango icyo nzi cyo nuko abantu bari kugenda mu muhanda bajya mu gikorwa kimwe na bisi ije yakenewe kubatwara ibigomba kubatwara ihagaze ikavuga ati mwinjire ntabwo mwakwanga kwinjira yego ntabwo bakwanga kwinjiramo ariko bibaho ibyo bintu tujye tubyemeranyaho oya bibaho cyane ko hari igihe bije yaba yasohotse yo gufasha abantu muri gihe gikorwa runaka ugasanga bamwe batukisha benshi umwe cyangwa babiri batukisha bose ugasanga baravuze bati muri bisi 70 zari zateganyijwe turatanga 50 izindi veni natwe turebe ukuntu ntabwo ukunda igihugu utihemba bari bapfumba hafi nyine bene abo
ariko bene ayo ngayo nta kintu yakumara wababonye se ba abakandida president bose bajya gutora nababonye bose bakurikiranye sinzi impamvu batabatweretse nuko nabantu banganaga ku masite ayitora ariko mu byukuri ahantu kuna abantu bari bitabiriye oya byari ibintu byiza byari ibintu byiza n'umukandida wa FPR ndari ntegereje ko nabonye we yagiye gutora nyuma y'abandi bakandida muri ordre nyine uko bagiye bitabiriye amatora yahageze nyuma y'abandi nari nzi ko ashobora kuzagutorera muri Nyarugenge nk'uko yari yarabimusabye nk'uko yari yarabisabwe ariko ntabwo yabyemeye yarabwiye ngo oya yabwiye ngo ntibyambuza gutorera aho ntuye nyuma yaho nkaza kwifatanya namwe niko yababwiye abinyarugenge yatorerera hatuye yatoreye ikagugu muri SOS yatoreye muri quartier ye site yari imwegereye niriye neza neza no kwambuka kaburimbo agahita ajya ku ntoza urumva ubwo rero nabonye umukobwa umwe ubanza yarigize ariko uvuga ati se nahindukira se nkidumbukiza nkatuza umukuru w'igihugu ati naba ndinde yari ameze atyo umukuru w'igihugu yari ati ibyo ushaka ndabizere byahindukira ngwino nsuhuze asanga yari yifite n'ubwoba none tuvugishe ukuri ubwoba akoba ahantu uriya mupapa ari akoba n'ibyishimo birivanga bigatuma uba nk'ikijiji ukavuga ati buze bigenze ariko ntabwo yari yateguye yari bize yanifatiye oya yari yabibonye iyo perezida ageze ahantu ibyo waba urimo byose urabimenya ntabwo wabiyoberwa ko hari ikintu kibaye niyo mwaba mukorana mu biro urumva abantu bakorana mu biro nibo bantu nyine biba byoroshye cyane ko umwe yinjira mu biro undi ntabimenye kubera kumenyerana nyine niyo mwaba mukorana mu biro ntabwo yabigeramo ngo ubiyoberwe ko yahageze hari n'ukuntu ubona abahungu bamuherekeza rero baba bahabuye abantu bivuga ati mwiza kujyana no kuri iriya mirongo erega baba barimo abo mutondanye baba barimo ntiwasanga n'uriya turi kuvuga ngo yamusuhuje kandi wenda asanzwe ari wa pepe ariko se ziriya nyashi buriya zaba zimurindara ntabwo zaba zimurindara ariko se izo mvugo ko tuzizi ko ari z'abantu bari kumva cyane muragira ngo tujye tuvuga ibintu bitumvikana kurinda ziriya zishobora kubangama nawe yagiye bahita amushyiraho na ka kantu rwose arimo arabaza ati neza njye nta kantu munshyiriraho mukakirire ariko kariya kantu bari bari kukibagirwa nanjye navuze nti reka mukakirireho mutabyibagirwa mwuka byara njyewe nari mbizi ko igikumwe uri buze gufura cyangwa se koga kikavaho aka ngaka ni iyo purufu ya danje nyine igikumwe cyo kivaho dore n'ubu ngubu aho kigeze ariko kano ko nta gapfa kuvaho biramupango reka twikomereze amatora yo nduva tuyavuzeho twari turi kureba yaba first family yatoye ndetse berekanye n'abana first family yose nyine ubwo urumva byose baherekanye ndetse yemwe na Mpayimana Philippe bamwerekanye na Frank Habineza nawe Dr. Frank Habineza nawe yatoye ndetse aranavuga ati ahangaha ni njye nabo ati muri rezilita zatangiye no gutangazwa ubu ngubu live ku ruhande urejise akomeza bidukurikiranire neza aka kanya komisiyo irimo iratangaza uko byagenze abantu bari bateganijwe gutora 98% bose bitabiriye amatora ubu ngubu bagiye gutangaza iby'ibanze aho birimo birerekeza ndakomeza mbabwire niko byifashe uyu ni Mpayimana Philippe yitoye nubwo ntarebye kuri ku rupapuro rwe rw'itora ariko yitoye na Frank Habineza yitoye kubera yuko ntago burya wakwihereza uvuga uti byibuze muri ke bya bice
turi ukuntu tubigira byibuze nanjye niyongerereho hanyuma reka tugende mu yandi reka wenda tuvugeho gatoya uko barimo biragenda byivolvinga mu 2077 bisaga byagombaga gutora hanze hatoya ibisaga 40 ho gatoya hanyuma ubwo muri diaspora Perezida Kagame afite amajwi asaga 95 abandi 2.40 n'abingahe n'andi gutyo mu majyepfo mu majyaruguru Kagame afite 99.65 Habineza 0.27 Mpayimana 0.08 muri miliyoni 1,151 batoye mu majyaruguru ko ni miliyoni zingahe miliyoni 1 ahangaha ni mu majyepfo ho Kagame afite 98.63% Habineza Frank 0.73% Mpayimana Philippe 0.67% bavuye muri miliyoni 1,615,265 aho ngaho ni mu majyepfo naho abagombaga gutora ni 2,055,000 hafi na 56 bibura abantu nka 70 gusa aha ni mu burasirazuba Kagame afite 99.30% Frank Habineza 0.64% Mpayimana Philippe 0.05% byavuye muri miliyoni 1,766,799 muri miliyoni 2,246,371 bagombaga gutora mu burengerazuba Kagame afite 99.60% Frank Habineza 0.11% Mpayimana Philippe 0.29% byavuye mu bantu mu majwi 1,607,932 muri mu bagombaga gutora miliyoni 2,38,931 aho ngaho ni mu burengerazuba hanyuma muri Kigali ho Perezida Kagame afite 98.59% Frank Habineza afite 0.96% hanyuma Mpayimana Philippe afite 0.44% mu bihumbi mu majwi 1,978,223 muri miliyoni 1,172,229 overall Paul Kagame afite 99.15% Frank Habineza 0.53% Mpayimana Philippe afite 0.32% ayo majwi yose yavuye muri miliyoni 7,160,864 nabane ayo ni amajwi ubwo baba bamaze kubarura ubwo bageze ku kigero cya 79.69% muri miliyoni 9,071,557 nibo bagombaga gutora aho ngaho ubwo niho bigeze mu majwi 79,000 ayo ni agateganyo ni amajwi y'agateganyo aya ni amajwi y'agateganyo ngayo nguko 99.15% 0.53% Frank Habineza 0.32% Mpayimana Philippe abyumvise ko mu majyaruguru n'ubundi n'ubwitabire bwarabigaragazaga ko
nibo barambitseho kugikumwe cyane kurusha abandi ya na kabisa cyaba ari imbaraga zirindazi cyangwa irindazi ryara karere kamwe trezo irindazi rya musanze n'ese ndigushaka factory yaba yafavorije abantu uretse ko nubundi ntago batora Kagame kubera mandazi nibikorwa bya ntago Kagame ashaka gutorwa ngo nuko bari amandazi ariko biraryoshye kugira ngo abantu bo mu majyaruguru ari abambere mu gutora umukandida wabo biragaragara yuko ari nawe uri imbere muri sondage bikomeye cyane ko niyo byanahinduka hari undi wa mubirindura biragoye kuva kuri 99 na 0 n'ibice 50 ngo umuntu azakubirindure yego nako byatwa ariko tuzabimenya neza ku itariki 20 nibwo azatangana noneho amajwi ari provisional bamaze kuyabarura yose hanyuma 27 bitarenze 27 tube twamenye noneho amajwi ari definitive twamenye ngo elect president n'uyu nguyu ubwo ngubwo hazakurikira izindi gahunda zizajyana nirahira n'ibindi byose ariko ubu ngubu ahantu hari kubera celebration ngire ngo hari sinzi ntabundi shwa neza ariko ngire ngo Camp Kigali hari abari bariyo ariko urumva bose ubwo nyine insinzi barayibye na accordingly ubwo wasanga nyine hamwe avuga ati nubwo dufite aya majwi ariko nibura bitewe nayo twe expectingaga wabona aya ngaya tugeze hari insinzi reka tube tuyibyina yabona nubwo ntashaka kuvugaho nashyize iki kumwe ariko nimwumva aho byahiye mutubwire natwe hano ni adeni aho biraba byahiye batubwire batubwire da noneze ni nge ubu ngubu kundeba ukundi netre nambaye icyatsi ariko harimo akantu k'umweru kandi kaba muri ntuza ahantu hose nge najyamo aho bumva byahiye yego bahite bampamagara bambwira atahangaha insinzi nihirisha ngwi nze nifatanye n'abanyarwanda koko.